sengo niyo wakoresheje yo kugiye ugiye kwereka abantu ko ibintu ibintu ibiryo birahari abantu inzara irabishe nababibonye ofete urumva ibintu ukoze uri guhemukira umuturage kandi umuturage biriya bira bintu umuturage wagiye ahantu ari ukuntu abantu bajya ahantu bakageza muri ya misozi bakajya bahirika amabe bati turaguhiritse hari abantu bigize guhirika bo mu itorero rimwe ntari buvuge barabahirika ahantu ku musozi ruri hariya birukaga bahirika amabuye ngo turaguhiritse burabasanga biri abintu yavuze umuturage inzara yaramwishaka zamukuri amusoza akavuga ati ngiye kuguhirika Olivier nutamanuka ngo ugwe hasi nzaba ntazi guhirika ufata ifoto nk'iri ugaragaza ko ibiryo bihari hari umuturage wa Nyabiheke nepfe za gitambo ko nazahehe ushonje ahita yishiramo igihugu bafite ibiryo kuki babitwimye kandi ibiryo ntago biraboneka barimo barabishakisha urumva nibwo dutangiye kubona inzego ahubwo babigira twa nyuma wambaye imbere harimo imyidagaduro n'ibisupusupu n'abakobwa buranga ibyuki zuba zuba icyo gihe politiki naguha amanota ntabwo naguha zero yuzuye naguha igice cya zero kubaha abakobwa n'abategarugori uko bikwiye yo perezida wa repubulika yavuze ati abantu bahohotera abategarugori tugiye kujya tubakubitisha amategeko uri minister wa justice ubukwiye kwemera ko kazi kakunani umuntu bamuha intebe mu bukwe kubera umwanya ariko yaba atakiwuriho akabura naho yicara abantu umuntu yasohora invitation akiri ku mwanya ya haba impamvu zituma buvaho ko ntabwo imyanya tuyihoraho wicaye arahaguruka umwanya atakiye uriho abo yari yatumiye bamwemereye bose ko bazaza ukayoberwaho bagiye ntabwo ari iby'u Rwanda rwose kwibaza ubuse bajyanye n'inshingano ko nabatumiye nk'umuntu no mutubari utuma umuntu umuweyita wamutuma nyakubahwa warantumye akagenda atanumvishe icyo umutumye wagaruka utagifite inshingano wamutuma ntagende ukabona arabizi ko utagikomeye twongeye kubaha ikaze nshuti bakunzi b'Umubavu TV online nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane mwese mukomeje gukurikira ibiganiro tubagezaho gatanu kuri gatanu mwe mwamaje gukora subscribe rero mugakora no kuri iyo nzogera mugakora no ku ijambo ryanditseho ngo all muri abantu b'abagabo cyane namwe mutarabikora mukunda ibiganiro byacu turabashimira cyane tuzi neza yuko nubwo mutarayikora ariko mushobora kubikora ni umwanya muto mwabuze turabibubahira cyane byonyine no gufata umwanya mugakurikira ibiganiro tubagezaho turabikunda cyane hanyuma rero muri kano kanya turi hano ni mu karere ka Gasabo ku murenge wa Gisozi ngirango ni muri Gasabo ngirango hanyuma turi kumwe n'umustari turamenyeranye ku Mavu TV online ikaze urakoze cyane hanyuma rero tugiye kugirana ibiganiro bitandukanye kugira ngo tubashe kugana n'abantu badukurikiye muri kano kanya tugiye kugirana ibiganiro bigiye bitandukanye ngira ngo ni amasaha abarirwa ku mitwe y'inzara z'intoki atambutse aho nyakwa perezida wa repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yahinduye cyangwa se yakuye ku mukati uwo bita ambasaderi Olivier Nduhungire ngira ngo ni amakuru ubungubu twavuga ngo agezweho ari gutrendinga mu Rwanda burya y'umuntu yakoze izina bayararyubatse ariko ikiba kisigaye ni uburyo waryubatsemo kandi ikibi kizina uraryubaka ariko rishobora no kurangira mu bundi buryo nabyo birashoboka byose tuba tubiteze amaso ubu natwe kuba dukurikiye hari turabizi ko hari abadukurikiye barimo bajora ibyo tugiye kuvuga mujye mwihanganira ibintu abantu bavuga iyo bari mu kazi baba bari mu kazi iyo bari gukora akazi baba bari gukora akazi ubu rero tugiye kugaruka kuri uko gukurwa ku mugati nk'uko cyuma Hassan Diozo nabivuze tugiye kubigarukaho turebe ese abantu batandukanye babivuze hiki cyane cyane hari abantu baba abantu cyane cyane bakunda gukoresha zirambuga nkoranyambaga zirimo za Twitter hari ibintu byinshi bagiye bagarukaho cyo ku isaha y'isaha 11 n'iminota 15 za mu gitondo nabonye Twitter y'umuntu uri mu Bufaransa avuga ngo ministri wa Twitter wamukuyeho yes ntabwo rero ari ministri wa Twitter nk'uko yabivuze ahubwo ni yari umunyamabanga wa leta muri ministeri y'ububanyi n'amahanga n'umuryango wa Afrika y'iburasirazuba uwo yarawushinzwe yari ubwo yari umunyamabanga muri ministeri y'ububanyi n'amahanga birumvikana ni ministeri ikomeye cyane buriya ni ministeri ibisaba kugira ngo uburi wa muntu nyine uziranye n'abantu benshi cyane cyane ibihugu mufitanye ubushuti ubuzabahuza nabyo yari ambasada Ambasaderi ngira ngo Olivier Nduhungira amaze igihe kinini cyane muri politiki y'u Rwanda yabaye ambasaderi w'u Rwanda yahagarariye inyungu z'u Rwanda mu mahanga avuye kuri uwo mwanya aza kuba umunyamabanga wa
leta muri ministeri y'ubanyi n'amahanga n'umwanya navuga ko yaramazeho ni imyaka 2 n'igice ntago nibuka icyo nibuka nuko yaramaze imyaka 15 muri guverinoma mbese akora imirimo ya leta reka dufate icyo gice gatika ari kenshi asa tipe yaramaze kubona umukati umukati yarahuriye kabisa gusa n'umukati yaryaga gushira mu itama rimwe muri ndi itama arimo kwishongora niko twavuga kuko abantu benshi bagiye babigarukaho cyane muri za Twitter zitandukanye mu biganiro kuri social media kuri WhatsApp hano hatandukanye hari ibintu byinshi bagiye bavuga ko ashobora kuba yazize reka mpere kuri iki ngiki mu minsi ishize nibwo iki cyorezo kigitangira ndavuga ku bya hafi hano wenda n'ibyagure turi buze kubigarukaho turaza kugenda tubigarukaho nawe uragira ibindi tugenda twunganirana nabandi rero mudukurike muri kano kanya mujye yaba kuri Umavu TV online no kwishema TV muri buze gukora comment mushyire comment uko mubyumva ntacyo bidutwaye hanyuma noneho icyo nangiye kugarukaho ni igitekerezo yatambukije mu bitekerezo byinshi byari biri gutangwa n'abantu byari ku ka video gato abantu bari bakase muri video yari yakozwe na Karasira Aimable yagiye gusura Ingabire Victoire iyo video bakasema akantu gato ya kabanze gaheruka aho bari bari yari ari kwinyuguza ibiganza ni Ingabire Victoire yari kwinyuguza ibiganza ariko birengagiza ka video ka mbere aho yari yabanje gukaraba amazi arayamena arangije arongera arakaraba ariyunyuguza amazi arayamena bafata rako kanyuma noneho bagafata bashaka kugaragaza yuko atazi gukaraba bagashyira kuri Twitter hari abantu rero babandi tujya duhora tuvuga buri kanya bafite akazi ko kujora ibyo bintu babanafashe n'umwanya wo gufata iyo video bakavuga ngo nidukura maka kantu tukagashyira hanze aba bantu ariko bakunda no gusebya abantu burya ntibakajye babikunda cyane nubwo tuvuga nubu bari mu kazi batangiye bari mu kazi so tubaha akazi ariko tubaha akazi mujye mudushaka munatugurire tubaha akazi rwose tubaha akazi gafatika ikigano bakibona aka kanya n'akazi karatangiye gafatika ikaramu ni ikaramu ziteretse ingizi tujya tugura twiganaga twiga kera nizo baba baraguze izina zikora mu ruhanga yandika noneho yabuze icyo afatamo ahita afata ya video akajya kuyihimba hirya akagiramo akakatamo ntagaragaze bya bintu byiza birimo imbere akagaragaza icyo yita kibi uretse ko nta kibi kiba kirimo hanyuma rero babikoze batyo barangije kubikora barandika baravuga ngo ntabwo azi gukaraba barabijora nyine uko babyumva hanyuma rero Olivier Nduhungirehe yashyizeho amagambo ari mu rurimi rw'icyongereza ariko wenda reka ngerageze kuyasobanura mu kinyarwanda ni nk'aho yababwiye ati ariko mwarebye nabi ntabwo ariya ntabwo ariyo mazi ya mbere yakoresheje muze kureba video yose yiyunyuguzaga yabaye nkuvugira Victoire ofete mu buryo buziguye yaramuvuganiye yaramudefanse kuko yari yagerageje kureba iyo video uko mbitekereza nkurikije na comment yakoze nuko iyo video yari yayibonye akanabonaho yari yakarabye akinyuguza mbese yabonaga igikorwa yakoze ari inyamibwa kaba ariko mbivuga aradefanda rero adefanda Victoire Ingabire ibyo ni bimwe mu bintu bavuze ashobora kuba yazize ariko ntago tubizi twebwe turi kubivuga nk'abanyamakuru turi gusesengura ikintu gishobora gutuma twagaragaza ko harimo ya myumvire ye kuko niko itangazo rivuga ngo yakunze kugaragaza imyumvire ye aho kugaragaza ya politiki icyo nicyo wowe ubumva icyo nicyo nge mpereyeho ngewe nicyo sinakibonye ariko reka nze ngire icyo nyivugaho ese we kubiki yagiye kuvuga mu keba ariko ubundi muri politike ntekereza ko abantu hari n'ibintu babapfa ubundi babapfa iki usibye ikintu kimanuka hari ikindi icyo mbona bwana Olivier Nduhungire ambasaderi akaba n'umunyanga wa leta muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda icyo yazize nge niko mbibona nshingiye ku itangazo ryanditswe na nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Rwanda Paul Kagame rigashyirwaho umukono ryanditswe n'ibiro bya minisitiri w'intebe primatire bikorera ku Kimihurura mu mujyi wa Kigali bishyirwaho umukono na nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ariko byose uko bisanzwe bigenda wenda tubibwire n'abantu badukurikiye perezida wa repubulika niwe ufata icyemezo yamaze gufata icyemezo tucyita icyemezo ndakuka ubundi niwe umuyobozi mukuru n'itegeko nshinga yarangiza rero kabibwira minisitiri icyo akora no kubishyira ku karubanda agakora ibyo bamubwiye akamenyekanisha so iriya tangazo rikimara kujya ahagaragara njyewe ntabwo nahise ndisoma cyane ariko nabonyemo kari akantu imyumvire ye bwite gusa njye mbabare imyumvire njyewe sinyumva imyumvire nziko nta bantu bahuze imyumvire n'umugore wawe mubana cyangwa se umwana wawe wabyaye ari imfura yawe ntekereza ko ya myumvire ahubwo itandukanye ishobora gukora ikintu kimwe
Okay. Iyo myumvire ya nduhungire no isenye sisengura. Bwana Olivier nduhungire niyo akunda kujya kuri Twitter ibintu byose bibamo. Ariko hari imyumvire y'abantu hari imyumvire ya politique. Voilà. Akukani imyumvire ya politique. Nibyo tugira dutandukanye. Buriya nduhungire wicyo arafite imyumvire ye ariko ya politique ntayo. Niyo wenda yaba yarakoze amakosa. Nuhungire naze kutwumva nabi ngo ntayo yarafite. Ahubwo ntabwo ayigaragazaga. Kwigira harayifite ariko ntiyayigaragaza. Okay, nduhungire rero ndamwibuka cyane muri marushanwa y'aba bakobwa bita karibeza mu gihugu cyangwa se amarushanwa ya Miss Rwanda. La postinga abakobwa beza afite ikimero. Aho bakunze kuvuga ngo nayakoje banke. Nayakoje banke amarushanwa yakoje banke. Urumva? Nduhungire abakobwa afite ikimero ibyuki bisupusupu arapostinga. Gasanga mukanya mu mikino ya postinze ngafana mukura mukandi kanyura byibuka mu mikino y'igikombe cy'isi yarapostinze ajora bitangaza makuru ngo buryo kibi bitita kogeza umupira ngo bigashiramo publicity kandi ntabwo azi ngo bikavugamo ibintu byo kwamamaza kandi ntabwo bazi kumunyamakuru kuba ari hariya kuri RB cyangwa kuri cyagitangaza makuru runaka ari gukorera umukati ariko umukati agomba kuzana kuvuga za mention tubyita mention gusoma ibi byo mukiriya yazanye Nduhungire arabifata aravuga ngo ntabwo ari byo atangiye kureka ya myumvire yarayizanye mu mipira kandi uri umunyamakuru ni ku kazi agomba kusoma publicity arabijora aravuga ngo ntabwo ari byo ngo abanyamakuru mu Rwanda ntabwo bazi kogeza umupira urumva icyo ni ikintu cy'ambere icya kabiri nkubwiye nicyo mu bakobwa beza babandi baba marushanwa cya kibanki cy'ubikora ubucuruzi hano mu mujyi wa Kigali ntashatse kuvuga izina niko bayitiriye ayo marushanwa nayo n'amarushanwa nayo afite uko agira nduhungire aragiye mara postinze si umunyapolitiki ukomeye buramo nduhungire uri umwanya urakomeye cyane nagari umwanya wo guntu kwiye kuboneka aragiye atipfana mukura aragiye azana ibintu byinshi akavanga ibintu ageza azana iby'umudamu we kandi kuri wa mwanya singombwa ko azana ibintu bye ku gitike personal ya myumvire hari ngira ngo hari ugomba kuvuga icyo system igutegetse n'iki kwerekezamo niba president wa Repubulika y'u Rwanda ateganya gukora Rwanda Day mu Buholandi cyangwa se mu Bubiligi ibyo nibyo ugomba gutangaza nk'umunyamabanga wa leta noneho ukagerayo mbere Niba ugeze ufashe rutema ikirere wayishiriwe n'igihugu wagera mu ugapostinga ngo ibyuki ugapostinga ngo ibintu nk'ibyo by'imipira ibintu bidasobanutse umusaza bari hariya kujora kunyuzamo ijisho we ijisho rye bitari gucamo agahita kureba rero n'iminsi yaramazeho Olivier Nduhungire yaratinze reka bari ko tubivuga nk'abantu bari b'abanyamakuru ibyo ni ku gitekerezo cyawe wenda ndashobora kuvuga ati bamwirukanye vuba yaragifite ibindi akora uwo nawe n'umwanya we nagira aho abitangariza cyangwa niba afite n'umwanya azajya tumuha umwanya abitubwire ntacyo bidutwaye na Olivier Nduhungire nabishaka azajya tumuha umwanya azajya tumuha umwanya atubwire n'impamvu arega umuntu ashobora no kuvuga ati ngiye biriya nubwo nabikoraga ariko nabaga ngamije iki ngiki so mu minsi ishize rero hari ikintu nigeze kugarukaho nanone ni kuri buriya wibagiwe nuko no kubya amadini ntabwo nza ahantu Nduhungire yasengera ariko no kubya amadini nawe ntiyabaga yahatanzwe so no kuba nukuvuga ngo hari abantu bundi hari ibintu bundi umuntu ageraho ejo nibyo navugaga n'abantu bajye bagira tansiyo ariko niba baha ibyisa agaciro akavuga ngo hari umurongo ntarengwa bakababizi kuhari so bajye bamenya ko no mu bintu by'Imana mu bintu tutazi ko bibaho n'ibiki cyaba ibiriho hari umurongo tugomba nabyo kubiha kuko nubundi twatwemera ko bibaho cyangwa se ntitumwemere ko biriho so rero agize gutya ashyigikiye mugenzi we twarabivuze ni Twitter iri ku karubanda yaratambutse ashyigikiye Bamporiki Edouard nawe utavugwa neza cyane cyane mu bantu usibye ko gusa nta n'umuntu beraho kuvugwa neza abantu benshi bagira bavuga neza n'abavuga nabi ariko burya baravuga ngo ramajorite kikonte iyo bagiye kureba muri demokarasi bareba ibitekerezo byaganjije ibindi nibyo bibona agaciro barabara ni ukuvuga ngo rero naravuze ntihari aba bantu bagomba gushyira n'umurongo ku bintu by'Imana hari umupasiteri umwe wanyandikiye arambwira ati buriya abantu bajye bibesha ku bintu ariko ntibakajya bapfa kujomba ijisho gupfa gutunga urutoki ku mukozi w'Imana reka bari ko mbivuga ibyo ntago mbizi ni kubemera abemera bafite uko babyemera n'abatemera bafite uko babyemera bafite ibyo baziririza n'ibyo bataziririza ibyo ni ku isi turemye niko duteye niko abantu turi so ndavuga ntihari birashoboka ko bashobora kuba banarenze n'umurongo bakishyira mu bintu batazi ibyo ari byo kuko buriya kujora ibintu by'Imana utanabizi neza hari igihe nabyo bijya bigira n'ingaruka nk'uko umuntu ashobora kuvuga ngo hari abantu
bashora kugutongera ibintu kuri cyo kintu kuri cyo kintu kanze ngira ikintu nkongeraho waravuze ngo bashaka ko batabizi neza Olivier ndungire namukurikiranye kandi nta kintu atazi bimwe aranabibeshya ariko ukabona kabizi urano kubesha rigano nabyo ni ishuri usanga arabeshya byari nakubwiraga hejuru ikintu cyose akiriho imipira yirimo yobokamana ririmo kuri cyo kintu waravuze rero nabikurikiranye ku mbuga nkoranyambaga nange nabikoze inkuru kuba ADPR yarashize ryo yatangazo hariye ntabwo ryo nca kugarukaho ariko ni ntandaro we Olivier Nduhungire burayo muvuze simvuga bamporiki cyangwa ntago musiga bamporiki kamugereho bamporiki avuka irusizi ni murengerazuba bw'igihugu kera mu mateka twiga batubira ko bagwitaga Rwanda B ni hakujya y'ishyamba mu karere ka Rusizi ubu ni mu karere ka Rusizi mu ntara y'urengerazuba harahana avuka ntago hamufavoriza kumenyekana rero yabo yitangaza ikintu nka kiriya cyabaye bombastic cyavuzwe cyane ushobora kuba utanabonye hari tubita yanakoze kuko tubita yakoze numvisha abantu banayijora ishobora kuba irimo ibintu bijya kumera nk'ibitutsi kwakunda abashaka kugaragaza kazi ibintu aha ngo ngibi mbese harimo utuntu nyine harimo utuntu abantu baba bazi kujora bagiye bagarukaho bakavuga bati nyamara rero ahantu harimo ikintu aha ndaza kukubwira twakomeje n'abamporiki hari abamporiki w'irusizi hari hanavuka ntago hamu favorize cyangwa ntago hamwemera kuba yamenyekana kandi muri iki gihe abantu benshi bashaka kumenyekana rero haramamenyekana mu buryo bumwe cyangwa ubundi we yashatse kumenyekanira kuri cyakintu cya ADPR bivuga ati ni ikintu kidasanzwe reka nyikomatinge ngira ngo waranabibonye no kubyo yavuze kuri nyakwigendera Kizito Mihigo wabonye ibyo yatangaje biriya rero bamporiki arashaka kumenyekana kandi uko arusha kumenyeka uko agenda ashaka kumenyekana nibyo aramenyekana turamufavorize tutangaze ariko rese gato kumubwira gakantu uko ashaka kumenyekana aragera kuri wa murongo ntarengo wabwo yavuga mu kanya na urenga mu kanya aramutegesha akagare oya da ubundi mu magambo makeya mu bushorishori bw'igiti hariya hejuru uri kubona kiraye kuri kiragiti kumanuka wijya hasi biroroshye cyane birenze ko wakigumiramo hagati kuko haba harimo ikintu gifatika ubushobora kwiyegamiza irankingi y'igiti ukagumanya ariko kari agashami k'igiti iyo ukicayeho ujye umenya yuko ejo mu gitondo ushobora gusanga n'inyoni yagusanga yigayiti kumanurika kwa hasi urumva rero bamporiki biriya arabivuga avuga amagambo menshi burangiye aka kanya simbura no kubibwira ko niwe utahiwe niwe utahiwe ushaka kubeta uti ni gute niba aratandukira cyane urumva niba uriya mutipe Olivier Nduhungire bamubwiye bati ni myumvire ye bwite iriya myumvire nawe ntuzi arayifite bamporiki bamporiki isa n'isa mu gitondo n'ejo ushobora kumva ngo akagare bakamutegesheje arateze aragiye numva kubera iki arashaka kumenyekana uko arusha kumenyekana ni byiza ariko ararenga wa murongo ntarengwa kandi iyo ugiye kurenga ku murongo uba watanye mu kinyarwanda ko bivuga kandi yatanye abatangiye kugaragaza byabyiyumviro bye buriya simpamya ko yakagombye kuba yaravuze kuri Kizito Mihigo sinkugombye kuba yanakagombye kuva aravuga zira Twitter zindi nabonye bavuga ngo mundi ahantu yamenyekaniye mu mwiherero w'abategetsi bakuru b'igihugu avuga ari amagambo kiriya kinyarwanda kirimo nyine akarimi kampereza hari abura amagambo uvuga kujya baguhereza urumva kera bajya vuga ngo utavuze utavugiye inka ntahabwa amata rero nawe yavuze kiriya kinyarwanda cyiza kugira ngo yamata yabone none nawe arahageze nawe atangiye gutandukira ndahamya ko niba ari nkurikiye atajya ngo kumujora ahubwo ndasabye ngo uriya muntu agiye kugeraho abarikiye aho ngareka kujya mu bintu byose nk'umukarisha ko DJ Mirasi yapfuye mukanyura ajya kumubona itanga yashize kuri Twitter abishizeho wenda ubwo bana mushingo atarabikora wenda ashobora kutazabikora cyangwa ari magenda asatira ariko icyo navuga cyo nuko niba Twitter zose abenshi hari n'igihe abantu bakunze kubivuga umuntu ashobora no kugenda arakikorera ibintu ngo babimutumye akenshi biriya bintu niba bakora niba nta muntu ubo wabimutumye namubwira ngo full stop ubese nira bamutumye ni donc ni kabantu babifata bwize kuri bampora iki ubwenge afite nta gipimo gipima ubwenge ako ngi ubwenge bwanje mupimira mu bitekerezo by'umuntu ni ubwenge afite nta muntu wamutegeka ngiye kwandika bira bintu ntawe niba rero ntawe full stop bon nakora akazi ke amagambo abe make ibikorwa bibe byinshi yes exactly aho hano ugeze nyakwa president Paul Rwanda Paul Kagame akunda ibikorwa kurusha amagambo iyo uzanya amagambo menshi ibikorwa ntabyo ni nyine ni ryagara ari gutegesha
umva arakwiruka ariko ni wo muntu ndabyibuka ni bimwe mu biranga nyine umuyobozi ya tujye tunasesengura ndabyibuka kinyamakuru Jeune kinyamakuru Jeune Afrique kigikora ubusesenguzi kuri Madame Louise Mushikiwabo yaravuye hano muri Minafete agiye kuyobora OF baramubajije bati igihumaranye na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame n'icyo mwigiyeho aravuga ngo Perezida Kagame ni umuntu ukora 24 kuyandi amasaha 7 kuyandi saa 8 zije ashafata telefone akaguhamagara ati kuki kintu tagikoze urumva none aba bagabo bahano wa mwanya nacyo nige kubwira ndi kubwira babibere kuri za Twitter bibere muri bya bindi byabo Perezida rero w'igihugu cyacu Paul Kagame akunda ibikorwa kurusha amagambo rero yabonye ya magambo uri kuyazamura akareba umusaruro mu bikorwa akabona uri hafi ya ntawo nibwo bavuze ati okay reka nzanemo andi maraso mashya kuko arabizi nabo ubwo yarabivuze ati nta muntu hindura ikipe itsinda yidatsinda ugerageza gushaka inguni zose niryo jambo akonakoresha inguni zose kugira ngo igitego cinjire so rero aba bahungu Olivier Nduhungirenge kuba yagiye simbifata nk'ikibazo simbifata nk'ikindi muri make nta gitangaza kiriho ntacyo kuko ntabwo ari nibi nahubwo abantu bari kuvuga bati bari baratinze ufite ijambo nyamukuru kuri we ari wamuhaye ubutegetsi ari wamuhaye mukati afite ukuntu abari imibare nari kubwiye abara ibikorwa kurenza amagambo yamagambo abaye menshi kurenza ibikorwa ibintu birapfa yashafashe icyo bita balance sheet akareba gasanga amagambo yarose ibikorwa arakubwira ati iba wigiyeyo bra president Kagame ashaka kutana mwirukanye ashaka ko yamuhaye igihe cyo kwitekerezaho nyuma ya nk'amezi ya 3 yangaye runa kushaka kujya kubona kona niba usibye ko tutazi neza tutasesengura ngo tuvuge ibyo turi kuvuga nibyo twabonaga wenda hari ibindi bibera muri cyacumba ikiba buri kwezi bakatangazo hari ibindi bibamo inama zitandukanye niba nta kindi kiriyo ngo tuze kusanga ahubwo mu byo kwitekerezaho hari nahandi hantu bashobora kumwerekereza akajya kwitekerezaho neza aho si matinda ariko bashaka no kumuha n'umwanya akajya kuyobora muri bya bigo nibyo navugaga n'ubundi kuko na ambassador bashaka no kumwohereza hanze y'igihugu akajyayo cyangwa se bakamwohereza mu majyaruguru ya Kigali cyangwa se bakamwohereza nko muri Amerika donc hari uburyo bashaka kubikoramo kuko n'ubundi ari ambassador akajya gukomeza kuba ambasaderi ashaka kujya guhagarara nk'u Rwanda nko muri cyagiye kugitoka ku mugabane wa Afrika yajyayo akajya kuvuga kuko uramwanya barakoze umwanya munini kandi ntabwo Perezida wa Repubulika y'u Rwanda yamutererana uramuhungu afite ubwenge hari n'imwashoboye ariko akamenya ko hari umurongo ntarengwa ariko menya twarabivuze dukerewe menya tugiye kujya dushaka uburyo dukanguramo abantu bakamenya ibyo bagomba gukora mbere kuko hari igihe rimwe tuvuga nk'ibintu buri abanyamakuru bajya badufata nk'abantu b'abanyamakuru ariko rimwe na rimwe hari igihe tuba n'abahanuzi hari igihe dushaka kuvuga ibintu rwose bikaba ugatera inzuzi rwose ntacyo abantu ahubwo usanga bari kujya kwita ku bintu bidafite shinge na rugero twavuze binari byo ngo twabajoye kandi ibintu twavuze ni kwa kuri kuryana burya ibintu ukoze abantu bikabarya bajya bamenya ko bifitemo ikibazo niyo tujya dukora ikiganiro kikakurya ujye making ashura ko wowe ucyumva afite ikibazo hari abaribwa uburyo bubiri reka mbadefande abadukurikiye hari uribwa kubera ko ari cyiza hari uribwa ko njye ndavuga mu baribwa nabi hari abaribwa nabi ugasanga kiramuriye babwita uburyarya akavuga ati shati iki kintu wampa nk'ubushobozi nkagiye ntakibuza umugati wenda kandi mu byukuri nta nuwo yigiza duha ubundi se watwaka iki ubundi waka umuntu ikintu wamuhaye ubu wambwira ngo uranya ku mugati hari uwo wampaye hari uko niyo umugati urakuzi ubuze wahangayikishwa ute nuko ugiye kumbuza umugati n'ubundi ntawe wampaga pasi wawuma warangiza ukazawumbuza icyo nicyo cyo buriya nta nubwo sinzi n'ahantu ntabwo nsoma neza ni mu byanditswe n'abatwemera n'abaturusha ukwemera muri Bibiliya ntagatifu bavuga ko icyo wahawe ari cyo uzakwa utazigera wakwa icyo wahawe so rero kuba ngaruke kuri Ambassador Olivier Nduhungirehe riratangazo rikimara gusohoka abantu benshi bavuze amagambo menshi agiye atandukanye yari yaratinze ubundi arangwa no kwishongora afite itamari ririmo kwishongora n'indi tamari rya politiki hari ariko nkavuga kana bavuze ngo ngaruke ngari ibintu hari ibintu yari yanditse ku bigendanye no kwibuka yari yanditse ngo ubu kunshura 26 kunshura 26 ngo abanyarwanda ngo ntawe ufite ahubujijwe kwibuka be babuze muri iki gihe aravuga bla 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 none umuntu yanditse aravuga ngo ariko ngo ubundi umutipe ngo ibi bintu yabyanditse ajunditse ibyeri kandi rero burakamubwira sinzi niba birari nabikora ashaka ko abikora kuri Twitter akabikora kuri Facebook atazi ko umuyobozi mukuru mu gihugu abibona
kuri niba ari ikintu cyose kitambutse kuri social media kuri Twitter Facebook mu bitangazamakuru niba hari umuntu bimenya ni president Kagame ndabyuka ntago nibuka itariki kigeze kuvuga ko adashobora kuryama ataranyuza amaso mu bitangazamakuru none amprisi afite nabandi bantu buraba president agakora wenyine afite n'ikipe imushinzwe harimo ikipe muri media n'ikipe muri biki inzego ntitujya kuzivuga zose zose zigomba kumuha raporo ishusho y'umunsi undi president ararana ishusho y'umunsi numva nkuko agira no mwakushira kagaragaza ishusho y'igihugu uri ishusho y'umunsi kujya ishusho y'umunsi abayifite narega nibyo ibyo avugiye aha nibi birarabimugezeho eh birarabimugezeho rero baraho ngo sinzi niba ibintu babikora bazi ko umuyobozi mukuru mu gihugu abibona kandi umuyobozi mukuru mu gihugu uwe ikintu cyambere kankwereke nkanguha urugero sebonye hari abantu benshi batinze muri guverinoma naho heraho umuntu witari wize mushiki wabo ugeze wumva avuga ikintu ku giti cye aha ako kantu niko nashaka no kongera kuvugaho abantu nibirinde niba umuntu bamuhaye umwanya yikumva ko Twitter ye igiye kuba igitangaza yamama arashaka abone ba followers yumva ko Twitter ye igiye kuba followers igiye kugira followers ahubwo naharanire ministeri bafite ikurikirwa n'abantu bangashye ubundi kuki ufata ibitekerezo byawe ukabishyira kuri ntuza yawe wabishyize muri ministeri kandi ibyo bigiye kuyobora ministeri urebe ministeri abantu bayikurikira kuri Twitter nibo bakekurusha abantu ku muntu ku giti cye kubera icyo umuntu ashaka kandi ibi bintu bamporiki yarabivuze yaravuze ati abantu ntibagakomere ngo baruti inzego kubera iki mushaka gukomera mukaruti inzego niba ufite ministeri uhagarariye waharaniye ko igira abafollowers benshi kurenza wowe kuri hasi ya ministeri waraje uyisanga hari abandi bayivuyemo uzagenda uyisigira abandi hazemo abandi kubera icyo ushaka kuyiriraho hiti kaba ariko tubivuga nduhungirehe ngo mu gisirikare cyabaye mu gisirikare niwe ugipostinga ibyabaye mu mikino niwe ipostinga ibyabaye muri babashyira abandi bazakora abandi bazakora iki rero ugasanga azwi nduhungire azwi kurusha Minafeti azwi kurusha Dr. Vincent Biruta ubu ngubu ni utegeka ministeri y'ubanyi n'amahanga waruvuze ku kantu batinze muri guverinoma ni umugabo uvuze Dr. Vincent Biruta ayitinzemo ariko amagambo ye arabaze uriya rero ni ushobora gutinda ku mukati ari arabaze amagambo yarabaze nuzamwumva ari muri shushushu muri bra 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 niba ari ikintu kiri ngombwa aragishyiraho ariko ntago arajya kukubwira ngo ntuzayatsinze ariko ubutekereza ko ubundi utari gutera amashyari abandi ngo Paris Saint-Germain ubundi iyo uri ku rwego ruriya uri ku rwego ruri hejuru rw'igihugu iyo ugiye ku ruhande rumwe uvuga ngo hari igice kimwe uba uri kwangisha abandi abantu bagukunda uburi kubateranya n'abandi bafana iyo kipe ni uburyo bagomba kujya babimekinga shaka ibyo bintu bari kubikora bari mu nyungu za rusange apani z'abantu ku giti cyabo bwana Olivier Nduhungire ageze gufata ibintu mbona biri mu nshingano z'urwego rushinzwe iterambere mu Rwanda RDB mbona zishe kuri Twitter ye urumva ndebye kuri Twitter ya ntuza ya Minafete mbiburaho ashaka ese Olivier bashira ko bahabwa inshingano zo kuzamura social media zabo kurusha izibigo bavugira kandi simpamya ko niba ari Twitter n'urubuga rugurukana amakuru bwihutirwa Olivier Nduhungire ugasanga iye urumva ugasanga iye iri hejuru cyane rero bira bintu hari ikintu byangiriza ku isura y'abantu bakurikira bari baza bati si uyu muntu yaje aje kumenyekana umuntu yaje aje gukora inshingano z'igihugu ugasanga yamarangamutima ye yose arayafashe arayazanye kandi turi kubona turi hano kuri iyi mikoro ubundi baratubwira ndabyibuka mu ishuri ry'itangazamakuru batubwira ushobora kuva mu rugo na mudamu wawe agukubise n'urugero nibyo batubwiraga wajya kuri mikoro ukigira ko ntabyabaye amarangamutima yawe ukayareka hano santimu ukazireka ugakora ibyo ngomba gukora ugataha Nduhungire n'abandi bameze nkawe buri abarimo nyakuba perezida wa Repubulika w'umweru ushize niwe avuze ati iyi minsi tuyigize imbere ho gatoya hari abandi batari turi kumwe hari abandi twatagombye kuba twicaranye kuri intebe ni ukuvuga ngo nubwo Nduhungire aragiye aka kanya yaragiye nimugoroba ubu ntabwo yemeye kwinjira hari hakurya buriya byarangiye ni bya bindi bamporiki yavuze ati ubu ngubu n'uwaguhaga invitation ati agutumira ntiyongera kuyiguha ati waguserivaga muri hoteli runaka ati wahageraga akagenda atanazi nibyo agiye kukuza nibyo ari byo atari kubo iyo wavuye ku mugati nta nubwo yongera no kukwibuka turamutuma gaherayo tubibutse ko anagiye umushahara w'ukwezi kwa kane atawufashe mana yanjye numva ngo umushahara w'ukwezi awutanzemo inkunga ariko nibyo kuko igihe cyari gishize n'ikinshi tutumva ko ari ahantu yafashije ati lisite tuzatumubikira kuri umushahara w'ukwezi kwa kane ko wahawe abatishoboye
urase kanze nkwereka harya sinzi ko sinzi icyo amategeko bivugaho nzi yuko y'umuyobozi yeguye cyangwa abantu 6 bakavuga kwa bamuhemba avuye ku nshingano z'inkaziriya bamuhemba amezi 6 ariko muri amezi 6 ubwo bazamuhemba 5 cyangwa se wende bazavuga ati n'umushara kwezi gutaha turahogaritse tubetse ko umushara bawo wende satubiba n'icyo kuzakomeza ntabwo bizakomeza kuko ibihe igihugu kirimo biranashoboka ko ushobora no kuva ku bayobozi bakuru b'igihugu kagera no kubameya nabo bakaba bagira icyo batanga ibyo nabyo ntimuzatungurwe mubibonye ko nabameya bagomba kwigoma umushahara wabo ukwezi n'abagitifu n'abande bose baba baragiye kuko abari abantu baba baragiye birengagiza bagitifu bakaga ntibazagira icyo babaka kubera iki ko barya nabo menshi bega barahembwa ahubwo mudugudu cyakoze mudugudu niwe wagowe abikigari barira mu myubakire mudugudu se ntiyagowe uzari kuntu bayirwanira myanya y'imidugudu aruherutse kumpamagara ngo mukore inkuru ngo bamweguje ndamaze se ko bakweguje kuyobora umudugudu ntari igihembo kirimo ngo oya ndawushaka ndambwe niyo ntankuru irimo niba babonye itabishe barakweguze imukare ka Nyarugenge niyo ngire byabaye icyo gihe so rero ibi ngibi byose twatubivuga nka nko gutebya nka burage ariko ukuri kunashirira burya mu biganiro akenshi ibintu tuba twavuze mugiye mubyitaho cyane munabirebe neza tugacira mu kazi tuba turi kugira ngo byibuze naba bantu bakunze gukora kubera ko hari abantu bavuze bakore aha reka mpe umurongo iki kintu njye ndifuza ko abantu abayobozi bamwe bafite bafata ibyemezo bakuru cyane cyane abantu bakunze kujya kuri za social media bashyiraho ibintu byabo ku giti cyabo amarangamutima yabo bakashyira kuri social media zabo ndifuza ko babigabanya bakabiharira inzego zibishinzwe niba umuntu akunda ikipe nta gitangaza kirimo rwose akabikora akabipostinga ariko nibigaragara ko ari akamenyero nibigaragara ko gukunda umukobwa nyine nabyo ugomba kubigaragaza ntubibujijwe ariko noneho hari ukuntu abantu bashaka kuruta inzego kandi inzego urwego n'urwego urwego n'urwego ministeri ni ministeri ntihinduka ministeri y'ububanyi n'amahanga noneho abo bantu nibafata ibyo bintu bajye bareka ahubwo batanga akazi bahakaza abantu abe hari itsinda rihari rizwi ngo rishinzwe gupromoting ibi bintu rishinzwe gukora ibi ribe riza abandi bajye mu nshingano zabo ibintu babiha umurongo bakore neza nk'uko basanzwe babigenza ariko babinoze ya ndabyibuka perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yagiye muri Rwanda Day yubushize yabaye bon hagiye bano n'ibyabere ntago nibuka Boston i Boston niho byari byabere icyo gihe ndabyibuka radio y'igihugu yahamagaye Olivier Ndahongera bashaka kugaragaza imyiteguro ukuntu bimeze yamagambo yavuze kuri radio y'igihugu aho kunyangaje kuyashira kuri Twitter ya Minafet yayanditse kuri Twitter ye bwite nicarane nicano mu rugo ndi burababaze kana makosa ari gukora nicariye ko kavange ndabwi dore abundi hari kintu kikoreka mu buzima ari ibintu bitatu bikoreka ibintu bitazaramba numva nahise nicara umuntu aravuga ni abana uyu mutipe ahantu ntagaza haramba kabisa hasa cyane iminsi bamwe kuri social media barandika bagafata amagambo yashize kuri Twitter bagashiraho umusaza perezida wa Repubulika bamara kumushiraho bari guca amarenga ko yahaye uriya mutipe irazira nshingano atazisho hari ibindi bimubamo so urabona Olivier Nduhungire ntabwo politiki murimo habwo imyidagaduro murimo buri wamuha ministeri y'imyidagaduro nk'iy'urubyiruko oya kireka wamuhikira oya ya sport wamuha gukora kuri ya radio y'imyidagaduro yende avuye yakoze mu rugo KSFM KSFM reka tuyipfe kuyivuga oya rago nayivuga ngende yavuze ya radio yabakoze mu rugo wayimuha akaba ari yakoraho yayishobora hari ikindi kintu umuntu ashobora kuvuga aha hantu aba bantu nibamenya yuko ikintu bariho ari abaturage bakorera abaturage nibajya bumva bari gutaka ntibakajya bagira ngo batatse bishimye baba bababaye akenshi na kenshi baba bababaye kubera yuko bamwe bata inshingano zabo bakajya mu bitabareba bakajya gukora ibintu bitabareba bamwe bagaharanira kubaka amazina yabo aho kugira ngo bafashe umuturage uri hariya ufite akamaro ushobora kuvuga ati uyu munsi urarya umukati cyangwa nturya bikemera bite ku muturage nico kintu kizabahesha amahoro nibanawuvaho hari umuntu umwe uherutse kuva ku baherutse nawe kweguza muri uherutse ngo kwegura kubera ko yakubise umuntu umugore wose uracyamuhisha Evoda yitwa minister Evode Uwizeyimana hari ikintu abantu bagiye bagarukaho bakavuga batari ko mwagiye muvuga mukavuga ariko mukavuga munaziga hari amakosa abiri wenda ntabwo ndibivuze kuyavuga wenda yaziga yakoze ariko reka mvuge kuri kimwe yakoze buriya abantu
bajye birinda guhemukira umuntu udafite ikintu afite. Abantu bashaka guhemukira itangazamakuru, ndagira ngo mbabwire yuko nta mahoro bazigira bagira. Umuntu zikari hariya itangazamakuru ndabizi. Guhemukira itangazamakuru, guhemukira umwana w'uruhinja, guhemukira umudamu utwite, guhemukira umuturage ushonje, umuturage ukennye. Ibyo ngibyo numuhemukira uzaba wikoreye umuvumo, uzaba wikoreye umuriro utazima, umuriro utazima uzaba wirahuriyeho. Niyo mpamvu gusa ikintu cya mbere n'umuturage. Nutubaho umuturage, nutubye abo bantu nkubwiye ingerenye. Yuzihemukiye. Sha ni mana ngigira impo oya imana ibibireba kandi birebera muri abo bantu abo bantu bato bashiriritse baciye bugufi nibo yitaho cyane. So abantu rero hari abantu babarabikoze bagahita bikura muri game bagahita bigendera, hanyuma rero abandi batabizi bagashoka bakahoranya abantu bakarenganya bakagira gute. Ushobora no gushyira marega kantu gatoya, nago ibintu byose muri politike nago kanda ukomeze kandi ukomeze ugera ukanorushya abantu bakabona ko ibintu byoroshye ye ibintu bikagenda neza. Wenda te hose nzi amasaha ufite kuri iki kiganiro tutaza kumara amagambo ari bindi bintu twakagombye no kuvuga cyane kuri ibintu biba bitureba twe akenshi na kenshi ntago turi kuvuga kugira ngo tubone icyo abantu batekereza. Hari abatekereza views, ndahamya ko ishema TV ntago dutekereje views ku Mubavu TV mufitewe namwe ndabizi ko mudatekereza views, ahubwo dutekereza kuri rya terambere ry'umuturage bishingiye ku gihugu cyacu. Hatagira umuntu umva dukora ikiganiro hanga akavuga ngo twibasiye, ntabwo Olivier nduhungiye najya kumwibasira kuko ntacyo byamara, ahubwo ngiye ndashaka kugaragaza umusaruro asize kuri kino gihugu twese dukorera. Hari muri twese nta muntu ukorera Kongo na mukorera Burundi, ndashaka kureba umusaruro asize. Ese nkasesengura nabira ryatangazo rya primatire yasohoye ry'imyumvire ye, ntabwo umuntu yakombye kurangwa n'amarangamutima. Ubundi amarangamutima hari umufilozofe azi ngo amarangamutima akoreshwa mu ijambo gutereta. So gutereta byo bwo kubwira amagambo meza umuntu mudahuje imihagararire, ubwo ndavuga hagati mu nguru umukobwa mu Kinyarwanda kizavuga mudahuje imihagararire. Cya gihe gutereta ni kwa kundi uvuga neza kugira ngo ugire icyo uhabwa, none mu cyo uhabwe unakibyaza umusaruro. Rero ari amarangamutima yabo kuyazana akazana muri politiki. Buriya politiki ni ikintu cyiza cyiza kigusaba kucyitwararikamo ijana ku ijana. Niba wakunda urabona nta munyapolitiki ujya utereka umusatsi, urumva nta munyapolitiki ushaka kwambara pocket, hari bahera ku myitwarire. Rero yujemo kwambara costume ya politiki nyuma wambaye imbere harimo imyidagaduro n'ibisupusupu n'abakobwa b'uburanga ibyuki zuba zuba. Icyo gihe politiki naguha amanota, nta nubwo naguha zero yuzuye, naguha igice cya zero. Ya noneho rero hari ibindi bintu abantu nkunze numva navugaho, wenda ntago reka mbivuge. Abantu bajye birinda ikintu cyitwa bajye ba making sure ko bakoze ba managinze ishyari. Hari abantu batekereza ko ishyari nta mbaraga zigira, ariko ndagira ngo mbabwire mwe mudukurikiye muri kino kiganiro mujye mumenya neza ko ishyari rigira imbaraga ziteye ubwoba. Nuramuka wirengagije imbaraga z'ishyari uzahangayika. Reka nkubwire akantu gato kazagufasha kumanajinga rimwe na rimwe, ujye wigira igicucu. Ubundi ujye wigira igicucu. Ikindi reka wenda kinimbi mbazige nzakivuga ubutaha, ariko ntimukirengagize imbaraga z'ishyari. Iyo abantu bari hariya batokinga bakubwira ngo ibiki, burya haba harimo n'abantu baba bafite ishyari. Iyo abantu rero benshi bamaze kugira ishyari, za mbaraga z'ishyari zirakora. Nimukajye mubikinisha imbaraga z'ishyari zirakora, ugasanga ni hahandi abantu bagujugunye mu kantu mu kintu bakagutamo kubera ishyari. Ushobora no kujya kuri Twitter ukagira gute ukamenyekana. Niba ngibi dukora hari abantu bashobora kutugirira ishyari bakabikora bigakunda, ariko reka mbabwize ukuri, akugira ishyari rigakunda ni ishyari rimeze ritubwo ngo yakugira nta na rimwe. Abantu wawe mwigumanire njye nta muntu uzagira icyo bimumarira. Icyo ni kukubwira ni uko abantu bashobora kugira ishyari bakaba banabona ukuntu uri kujya kuri Twitter uri gukora ibiki n'ibiki, bagapanga ibintu byo kugushyira no mu mwuga kugira ngo unazime. So rero abantu bajye batekereza ko ishyari rifite n'imbaraga. Wese umuntu yakugira ishyari ashaka kuzimya niyo barakuzanye. Hari umwaritiste wavuze ngo kuki muyabarira ku ntoki nk'aho ari mwe mwanzanye hano. Kuba uri hano hari uwakuzanye. Njye ndi hano kubera ko Imana yanzanye, izampamagara byo nta n'igitangaje kirimo, nta kivugwaho. Izampamagara uko ubishaka, ariko hano yarahanzanye ngo ngire ibyo nkora mu nshingano zanjye mbyubahiriza uko biri.
ni ntabikora uko biri izabimanisha kandi burya Imana ntago igihanisha gukura mijisha no gukuraho gutwe ikwirukanisha iguhanisha kugukura ku mukati twinjiye mu bintu by'iyobokamana tabitsinzeho na cyane uriya wa Revend uhungire uriya politiki yibona ibibashira mu ntuza by'amategeko byose bagendera ku ijambo ry'Imana ari amategeko yose ari muri Bibiliya urabona kera muri Bibiliya wahani watanga igihano cyo gucibwa gutwi nicyo bamuhaga ngo ijisho rihorerwe irindi mu ibihugu bitandukanye byo rya no hino mu isi n'u Rwanda rurimo ibyo byarabaga igihano cy'urupfu nyuma byaje guhinduka hariho cyaje ijambo imbabazi ko nibuka itariki ijambo imbabazi ryaziye riraza natwe hano bakora igihano cy'urupfu amategeko ari muri Bibiliya ni nayo politike igenderaho kandi ikiri ngarutse hano kuri politike ntabwo umukuru w'igihugu Paul Kagame ashaka gukura ku nshingano atarabanje kugwa last warning arabanza gutegura wahinduye ibi ariko ni jamaje agoragoza mu mwishikira no gushize ravuga ngo ngira gutya nkagira gutya tugahendahenda tukareba ibishoboka akunda kuvuga ati turebe ibishoboka tukabigusaba ngo ubikore ariko nge sinagusa ngo ndi kuvuga mu mwanya we sinagusa bidashoboka bidashoboka mba mireba ndabyuka yabivuze no ku itariki 24 kwezi kwa kane mu ruzinduko akore majyaruguru y'u Rwanda iki kintu yakigarutse ntabwo twabasaba bidashoboka ahubwo kuki ibintu babishoboka ntimubikore rero bara president Kagame ntagajya kukwirukana arako kanya aragoragoza kagira gutya iyo byanze rero nacyo ngiye kubwira n'Imana ubwayo iratugoragoza bamwe kaduha gakiza tukajya gusenga tugakizwa agakiza kagashyuha kamara gushyuha tukumva ko twamaze kugeraho Imana amaze kutwakira tugakora amakosa tukajya muri bya bindi bibiliya cyangwa se Imana yangurunuka Imana igahita idusubiza hehe hasi nibyo rero byabaye kuri Olivier Nduhungire yaragiye aridagadura agira ati ajya mu buri babantu bashiki bacu ajyamo he na hehe ajya mu mipira ajya muri bya n'iby'amaranga mutima ye ayarundurira hariya ashaka kwa rubanda musaza abareba yamaze kubireba nka kuri yaragoragoza waretse mwana we waretse ibi nibi waretse ibi rero asanga uwo yabwiraga yanga kwisubiraho yanga rero igihano yahawe uyu munsi kuri uyu munsi warayitambutse ndahamya ko avuyeho none avuye mu bihe bibi avuye mu bihe bya corona nta n'umushahara rega kwa kane umushahara barawupyese bakubise imakasi barawupyese simpamya ko Olivier Nduhungire mwana wa mama sinakwangaga sinanagukundaga ahubwo amaranga mutima yawe ushize ku karubanda washize ku karubanda dora gukozeho atumye umusaza akunyuzamo ijisho kandi buriya president Republika agarira Imana rwa mu gihugu cyane agarira Imana mu gihugu ngira ngo nkunda kubivuga cyane hari amagambo menshi agiye avuga nawe yavuze ko ari Imana yamuhaye izi nshingano agomba gukora n'abyaregana bibiri irabivuga ubuyobozi bwiza butangwa n'Imana ya urakoze cyane na Robert Mugabe yarabivuze yarabivuze ko akazi gatangwa n'Imana rero Olivier Nduhungire he Imana yaramuhaye kubona uvuye kuba ambasaderi ntiwicare ngo ufate agashomeri hano i Kigali ni Kigali umva ukuntu karyana umusaza akakugirira impuhwe ni impuhwe rego ni impuhwe kujya guhira muri ministeri utegeka muri ministeri akakugirira impuhwe akakuzana hariya cyase mpamya ko Imana wayibaniye neza kutabanye neza na Perezida Kagame n'Imana ntiwabanye nayo neza. Ya reka rero dushatse twanahindira angaho ibindi tukazabigarukaho ubutaha. Aha ikintu tusoza nyakunze kubivugaho cyane. Buri hari undi muntu nshingiye kuri biriya byanditswe mu itangazo by'imyitwarire by'ibitekerezo by'inkuko karakana. Iriya point irakomeye cyane. Hari umuntu nawe namuvuzeho kare witwa Bamporiki. Bamporiki nawe asigaye afata ibintu bye. Ibye byakagombye kuba aribye akabishyira ku karubanda kandi uriya mugabo iriya mwanya ariho ntabwo ukiri wowe rega babyaranye ntabwo ukiri wowe uba indi muntu rero nawe mbaye muburiye nakomeza biriya bintu ntabwo ndi umupfumu sintera inzuzi singirane ariko ndavuga ibyo mbona ndasesenguriza mbuga nkoranyambaga nzirirwaho nakomeza biriya bintu akantu kose gasohotse kakajyaho sinzi niba ari Olivier Nduhungire rero akugira iyo nama ngo umenyekane nkawe ngira ngo nibari wakugira inama yaragushutse rero inama nakugira inshingano zawe zifate nk'inshingano biriya bintu no kujyamo umwana wa mama ejo batagukura ku mukati ugasubira irusizi ni kure bro irusizi ni kure Bamporiki irusizi ni kure itike yaho ntagabizi uzanubasaga muri Rwanda ba mu gihugu cya Banyarwanda namwe Banyarwanda mutuye hariya mu kindi gihugu byari byakero byabe mu karere ka Rusizi ni mu burengerazuba bw'u Rwanda ariko amateka baho kugira ngo atwigishe ikinyarwanda cyinshi akoresha
hari igihe umuntu yibesha akibesha ko ari buze ikinyarwanda wenyine ariko hari ukuntu abantu banasobanura ibintu bakabisobanura mu buryo butandukanye nekereza ko ikinyarwanda ukoresha wakigabanya mu nama yanjye ntoya nyakubahwa minister ndakubaha uranduta cyane undusha imyaka ntago igera kuri 5 ariko urayindusha iyo ariyo yose urayindusha uri mukuru wanjye ndakubaha nagira nkubwire ngo ikinyarwanda ukoresha ubwira abantu akenshi na kenshi hari uburyo abantu bagisobanura no mu buryo butandukanye utazagira rero utazagira ngo ibi bintu ntago wabyumvishije cyangwa se ukabyumva ukavunira agati muki mu ryinyo mu matwi ingira ngo asembeze aha hafa ni wowe uzikinyarwanda nyine nawe ubyuzuze hanyuma rero nifuza ko ikinyarwanda wakerekereza kunoza kuri ministeri yawe uriho nyakubaho mukoresha iratu bita ya ministeri imenyekane dore iri hasi yanyu mwagize amahirwe iramenyekana kubera ibyo mwashyizeho ariko nibyo mwashyizeho ni bubicagure kuri zira ministeri zanyu zimenyekane kurenza mwebwe ijambo wivugiye utazaba warihanuriraga utabizi niba waravuze yuko umuntu adakwiye gukurangara simba urwego urabizi neza cyane nago ibintu twabikwibutsa wowe urabizi neza cyane kuturusha gabanya rero tubita uzishyire no kuri twita yanyu ya ministeri ibashe no kumenyekana hato mutaruta urwego kandi ukazasanga bagukomeraga amashyi bitagikunze ukazasanga uwakwakiraga muri hoteli akiruka nk'atazi n'icyo agiye kuzana usiga umutuma ntamenye none n'ibyo agiye kuzana nifuza ko rero ku ruhande rwanjye nyamuneka si ngombwa si munategetswe kumva ibyo tuvuga ngo mubyubahirize cyangwa ngo mubikore cyangwa ngo munabikuremo inama mushobora gukeka ko ari umusazi ari ikintu ushaka kongera kuri ibyo bintu uvuze ariko gufata inshingano ntabwo ari ngombwa kujya kuri Twitter ubuse Bernard Makuza ni ryari wamubonye kuri Twitter yego Tito Rutayimare ni ryari wamubonye kuri Twitter undi ninde afande James Kabarebe wamubonye ryari kuri Twitter Ninde murusha gukora se ninde urusha Bernard Makuza gukora ninde urusha Tito Rutayimare gukora arakubwira ati nge navaga navaga mu burasirazuba bw'igihugu akajya kwiga mu majyaruguru mu kare ka Gakenke numva arakwereka inzira yaciyemo biri arabivuga kugira ngo bitange isomo ku rubyiruko amizero y'ejo hazaza y'igihugu ko batagomba kuba babona ibyo bacamo bivunanye bumve ko batazagira aho bajya rero hari ikintu abantu ubu ngubu batakibona basiga abayobozi nk'aba basiga batwarwa n'irari ryabo n'icyerekezo turi kwerekeza mu icyerekezo turimo ngo cyangwa gusaba gukoresha ikoranabuhanga cyane rero wajya muri politique ugahita ubifatisha na rya koranabuhanga bikakuyobera rero abatipe bagenzi bacu n'abajene bagenzi bacu bajye bita ku nshingano zabo bareka kujya mu ntuza bafata urugero kuri batite Rutarimara gira nta numuntu murushye cyubahiro mu kigihugu bafate kuri Bernard Makuza undi musaza nzini yitwa Rucago Boniface nubwo nawe yagiye agaragara cyane bijyanye byo gukoma amashyi cyane ngo byakacikaci buraho umuntu agira kanamenyekanamo ariko ikiza cye yakavuga ari mu baturage ntabwo yajyaga kuri Twitter ngo umuntu uri Amsterdam ngamubone kandi baba type uyu Olivier Nduhungirehe ba Maurice Edouard biri abintu ari gushyira kuri social media ntabwo ari kuvuga ko akabikunze arashaka kuzana utwungucenge namagamba ko akarishe abishyira hari amenyekane arashaka kumenyekana kurusha inshingano so rero biri abintu yibikoze muri iki gihugu cyacu hari urwego rushinzwe kureberera inama ngishwa nama abo basaze navugaga hejuru utumva ngo ntagakiri senateri ugire ngo aricaye ari mu nama ngishwa nama batito Rutarimara abo ba Rucago Boniface barimo barakureba ibitekerezo byawe ni byiza ko igihugu cyacu giha amahirwe urubyiruko ariko rwa rubyiruko rwigire kuri aba bakuru bacu aba batite Rutarimana navugaga na nabandi bagiye batandukanye aba ambassadeur Claver Gatete sinzi niba yigeze umubona kuri Twitter sinzi niba yigeze kuri Twitter wize madame Louise mushiki wabo kuri Twitter ye bwite niye bwite ashiraho n'ibindi bye bwite nawe ariko hari utuntu ajya avuga ngiye ntajya nemeranya nawe turari kudufata ari kuri ajya bimenya yuko nawe hari utuntu avuga abantu bakatunotinga Samuel yagiye hanze ari hanze ubu bibigemera kuvuga hano mu gihugu ntabyo yagiraga ejo ndari Twitter ngari kuri V gato yagaragaje ngo numva ngo ibiryo birahari numva ngo ibiryo babitanze kandi igihugu cyacu igihugu cyacu babyita guti baba hari ahantu hataye baba nawe rwose byarahiye byaragoromanye rwose yataye baba babyita guhubuka ufashe ifoto yo kuri interinete urahubutse ngo niyo wakoresheje yo kugiye ugiye kwereka abantu ko ibintu ibiryo birahari abantu inzarira bishe nababibonye ofete urumva ibintu ukoze uri guhemukira umuturage kandi umuturage biriya biriya bintu umuturage wagiye ahantu ariko n'abantu bajya ahantu bakageza muri ya misozi bakajya bahirika amabuye bati turaguhiritse hari abantu bigize guhirika
bo mu itorero rimwe ntari buvuge barabahirika ahantu ku musozi ruri hari yabirukaga bahirika amabuye ngo turaguhiritse burabasanga bira bintu yavuze umuturage nzara yaramwishakaza mu kuri amusoza akavuga ati ngiye kuguhirika Olivier nutamanuka ngugwe hasi nzaba ntazi guhirika ufata ifoto nkiri ugaragaza ko ibiryo bihari hari umuturage wa Nyabiheke nepfe za gitambo ko nazahehe ushonje ahita yishiramo igihugu bafite ibiryo kuki babitwimye kandi ibiryo nago biraboneka barimo barabishakisha urumva nibwo dutangiye kubona inzego ahubwo babigira ari wabonye ko hari miliyoni 52 twabonye perezida araryamye rimwe na rimwe na gahunda zindi zisanzwe ari kuzikora ashaka icyabeshya w'umunyarwanda warangiza perezida yagiye guhaha Areka burya nubwo ariko wowe ugahita uvuga ngihahorira hari reka mbabwiza ukuri burya nubwo waba uri ku defend igihugu iri foko ushyiramo nubwenge no gutekereza cyane nubwo waba uri ku defend igihugu abantu bajye babitekerezaho cyane ufasha ibintu by'ibitangaza turiyizi turi gushakisha umuntu yaradasinziriye umuntu ibintu byakaze wowe ugiye nko gukubita hasi ibintu ari gukora areka byose nigeye nakubwiraga abatipa ba ministri barashaka kumenyekana nta kindi barashaka kurya hiti ni hiti bashaka nimvuga kuri Miss Rwanda abantu bakurikira Miss Rwanda barahita bangira umustari barahita bamfollowinga ninjya kuri Leo Sport na Mukura nkavuga baramfollowinga biriya bintu bigushira hasi iteka niteka ahantu hose yugiyemo mu kazi akariko kose kaba kitangaza makuru kaba ka media cyangwa nakosori kaba ka politique yukagiye mfite papasi yo kumenyekana urangira nabi kandi bari ikintu kibi kibabaza nukumenyekana nibyo ushaka kumenyekana byanyabyo none mu masogonda 25 ukamenyekana nabi urabona nduhungire si yamenyekanye ni inkuru ye kuba yegujwe bamukuye ku mukati imenyekanye kurusha iki hari umuntu ugeze kumenyekana ajyana mu cyare firi wacu arya igisheke bibi inkuru kandi iyo yicisha bugufi nkatwe twese kagira ku mukaranu kamuha pisi kagira ku munyonzu kamuha pisi ubuzima burendera kwibera gutyo Ya kabisa. Rero tugana ku musozo nge ndumva nshaka no gusoza. Nibafate abatipe bari muri politique bafata urugero kuri nyakwa president of Republika ngirango Twitter ye. Ntishobora kurenza Village Rugwiro. Village Rugwiro irakora cyane niyo irakora ariko byose ni balanced kandi iyo urwego akorera kuko nawe ni umukozi nago turabona yashyizeho ibintu byo kugira kugitiki ntago turabizi ko afana arsenal ariko president wa Republika ntago arashyiraho ko arsenal uyu munsi iributsinde Liverpool ntago arava ko arsenal bukine na Chelsea ntabwo ari bubivuge turabizi twese pe president wa Republika y'u Rwanda Paul Kagame afana ikipe ya arsenal n'ikipe y'igihugu Amavubi ibyo ngibyo ntago arabishyira kuri Twitter bwite rero abatipe bagenzi bacu ni bagenzi bacu barashaka kujya muri politiki bakamenyekana ntago bishoboka ko wamenyekana kanakora na politiki gusa nibigiye kuri perezida Kagame kandi banigire kuri barabakuru babo ba Tito Rutarimara n'abandi bose ubusenyi nzafate gahunda z'Ishema TV nzishire iwanje cyangwa se nzitwerere undi muntu kugira ngo ndushe kumenyekana nkenera kumenyekana kurusha Ishema TV nzajya down rero ikiza yuko abantu twakicisha bugufi urumva perezida Republika niba avuze ngo abantu ngo bakene za protocole kabane ngo umuntu n'umunyamanga wa leta agiye gutambuka hano n'ibyatsi birimo birabyina ngo nyako baratambutse biriya ntabwo ari nako mwijuru bizagenda mwijuru tuzacamo n'Imana ijye kujyana mwijuru hari akantu ubanza gucamo ijuru ubundi rirafunganye ni nk'umwenge w'urusindano iyo ugiye gucamo mera gutya ukinjira ukigira nk'inkoko uzenge ngo kwigiye kwinjira mu muryango w'inzu sintoya irunamagutya ibivuga iti mana nciye bugufi ni inka igiye kuryama hasi irabanza igapfuka amagutya ikajya hasi gutya ibivuga ngo ngiye hasi nshobora kuzagejeje ariko nkazasubira no hasi rero abatipe Olivier Nduhungirehe icyo navuze ube wacyumvise icyo navuze umbabare ntacyo narinzi kandi ibyo sinabivugira gusa ibyo ubonye bikubera imisomo ngo wakizere kucyakora ejo bazaguha umwanya uzajya kuyobora muri bino bigo bya R cyangwa se bakugire handi hantu bagwa mukati ariko wanakore na menshi anyway wajya no gushinga business akikorera na barejisitiri bakagira kwa ba ministri nabandi cyambere ntabwo ari politika isi cyo kingenzi ni wanaryanye mu bindi ugakora usha no gushinga itangaza makuru ugakora ibi nk'ibi dukoro nawe ukabikora ya cyangwa ukajya kuba umujaji muri misiri ukabaho nkuko tubaye cyangwa ukajya kuba umujaji ibintu ni byinshi akazi ni kenshi so turabashimiye cyane rero turabakunda mukore subscribe kuri YouTube channel mu Bavu TV online no ku Ishema TV ngira ngo
ibiganiro byo nakagaruka tuzahora tubibagezaho. Sha tuzabibagezaho ko bizanyenda kose abo duhaye kazi, abo duhaye comment, abo tubwiye twunguye ubwenge munyuzwe n'ibiganiro byacu ni mu bitwereka mujye muri comment. Umutwandikire mutubwire muturangire namakuru cyane mu kandi ku jambo subscribe wiyemuko kandi no kunzogera. Nugiye kuri yanzogera uhatinde urebe ijambo ryanditseho or hejuru uryemeza. Aho ngaho uzafasha ifata buguzi ibyiza uburyohe bw'amakuru ibiganiro by'abantu batarimenywa bizakugeraho wibereye muri gahunda za uri mu bitaro uri kuvura uri mu rugo ukora mu rugo uri kwa muganga urandi hano hose cyatandukanye ibiganiro bizakugeraho. Tuzasengura politique tutayishaka gusesereza abayikora ahubwo dushaka kugira ngo bikosoke. Njyewe nitwa Cyuma Hassan Dieudonné ibi byiza kuri mwese. Nge ni Sengi Imana Theoneste mukomeze mugubwe neza cyane turabakunda. Kamureka presentation dutangira ngo